Dore umumaro ukomeye wo kugendana n'Imana, dore umumaro ukomeye wo kubana n'Imana, Imana ikabana nawe, nawe ukabana nayo. Tugiye kuganira kuri iryo jambo. Muhaye ikaze mu ijambo ry'Imana ribohora, kandi ndagusaba kugira ngo usangize n'abandi iyi message, kandi ntiwibagirwe gukora follow, subscribe, like and comment. Imana iguhe umugisha. Nagira ngo uyu munsi nkuganirize umumaro wo kubana n'Imana, umumaro wo kugendana n'Imana, umumaro wo kuba wariyeguriye Imana. Reka twongere twibukiranye ijambo ry'Imana. Iyo usomye mu gitabo cya Daniyeli ibice 3, niho usanga inkuru z'abasore batatu, Sadraka, Meshake na Bedenego. Aba bahungu bagiye mu gihugu kitari icy'iwabo babanyaze, ariko bagezeyo bagumana n'Imana, bagumana n'Imana kugeza ubwo bafashe umwanzuro wo kuvuga ngo ntituzemera ko Imana iri muri twe isuzugurwa. Bakomeza kubana n'Imana, bagira mu bihe bikomeye bibarushya, bagira ubwo bashaka kubagerageza kugira ngo bihakane Imana yabo, ariko abo bahungu baguma ku Mana yabo. Ubwo iyo usomye igice cya 3, niho ubona izi nkuru, uburyo ngo Nebukadinezari yabaje ikigirwamana, ngo akabasaba ko bagomba gupfukamira ikigirwamana, ariko baravuga ngo twebwe naho Imana yacu itadukiza, ntitwemerera gupfukamira ikigirwamana wabaje. Aba bahungu babanye n'Imana, kandi ntabwo bigeze bicuza kuba barabanye n'Imana, kuko byabagiriye umumaro. Guhamya kwabo, kuguma ku Mana, kugumana n'Imana yabo, gukomeza kubana n'Imana yabo, byabahinduriye ubuzima, byabahinduriye amateka. Rero umumaro wa mbere wo kugumana n'Imana, icya mbere, bizaguhindurira amateka; icya kabiri, ntibizagukoza isoni; icya gatatu, bizatuma abantu bamenya Imana ituye muri wowe. Ngo baranga neza, ngo bagire ubwo babwira ngo iye gucana itanura turyenyegeza inshuro 7, nimuba mutari mwemera kubarira ikigirwamana cya Nebukadinezari, turabajugunyamo. Abasore batatu baravuga ngo ntabwo ibi bintu turi bubyemere. Bagumana n'Imana, banga ko Imana yabo ikorwa n'isoni. Imana yabo igihe kigeze irigaragaza. Iyo umuntu agumanye n'Imana, igihe kijya kigera mwamusenga akigaragaza. Umumaro wo kugumana n'Imana, nuko Imana wagumyeho, nuko Imana ukomeza kubana nawe izigaragaza. Byarangiye nihuse, byarangiye Imana yabo yigaragaje, babajugunya mu itanura. Nuko umwami bahamije basanga yageze muri iri tanura, itanura ntiryagira icyo ribatwara. Kuva uwo munsi umwami Nebukadinezari aravuga ngo ntihazagire indi mana izaramywa uretse Imana ya Saduraka na Meshake na Bedenego. Igihe kirageze ngo ubone umumaro wo kuba waragumanye n'Imana. Imana umugisha, kandi ntuve ku Mana yawe, ntihagire ikigukura ku Mana yawe. Imana wakurikiye uzayibona izigaragaza. Imana iguha umugisha. Niba nkugiriyeho umugisha, sangiza n'abandi iyi message. Imana.